Kubigisha isomo rijyanye n'umuco wacu. Umuvugo: Umuco wacu ntugacike. Umuco wacu ni iki? Umuco twarazwe na Gihanga. Byiringiro, turagushimiye cyane nibyo, ndagushimiye cyane nibyo, umuco wacu twawurazwe na Gihanga. Ese umuco wacu ukwiriye kuzima? Niyonsaba, urakoze cyane nibyo, umuco wacu, umuco nyarwanda ntukwiriye kuzima. Mwese ndabashimiye ibibazo mwasubije, ariko tugiye gusaba umunyeshuri Asira aze atugezeho igisigo cye, azane na bagenzi be atugezeho igisigo cye afite. Umuvugo: Umuco wacu ntugacike. Mumpe umwanya njye mu nganzo, mvuge uko niyumva mu ngingo, mvuge interuro ishize amanga, mvuge ikitugize abo mureba, kikaduha agaciro mu rwacu. Kuri uyu munsi utumye duhura, kuri uyu munsi utumye dutuza, dutuje kandi dutekanye, duhujwe cyane n'ibi mureba, duhanze amaso ibiduhuje. Ndavuga cyane ndata nshima, ndara nshima, ndara ndota, ndara ndota ndotora iteka, nkatera iteka ntura ituza, nkatera intambwe mpunga amatage. Erega ndavuga ku muco wacu, umuco mwiza uhora ucumba, ucurera cyane umukiri iwacu, ugacumbagira ubudaceba, amacumbi yawo agaca ubutindi. Ni umuco twarazwe na Gihanga, uwo Gihanga akaba umuhanga, kuko yaturaze ibi mubonye ngo bitubere impamba yacu, ijye idutunga uko bukeye. No mu bakambwe ntibihatangwa, no mu matage ntibihatinda, inkera nyarwanda ikaba icyamba mu mataba, tugatabarirwa mu matage. Inkera nyarwanda umuco wacu, inkera nyarwanda igicumbi cyacu, gica amahane iwacu i Rwanda, giha amahirwe urwatubyaye, kigaca urwango gitanga ituze. Ibi bitaramo biraduhuza, bikaduhuza bidususurutsa, dususurukijwe no gusabana, dusangira byose tunasaba Imana, dusaba isinde kandi tudasahinda. Izi ndirimbo n'aya mahamba ayujwe cyane n'aya magambo, atwaje cyane ubutumwa nyabwo, atunze rwose aba babatunga, atwaje neza ababihawe. Uyu muco ubereye Abanyarwanda, umuco wacu uduha agaciro, agaciro gasumba amasimbi, bityo ntibatwitiranye n'abandi, ukaba urumuri rutama mu rwacu. Ubwo abatubonye birabarenga, bikabatera kwibaza iwacu, Rwanda yacu igakomeza kwandikandana ibigwi rwose, kandi bitari bimwe by'ibitenzi. Uwambaye ikirezi ntamenya ko kera, umuco wacu urakunzwe, wahuruje abanyamahanga, ubu Rwanda yacu iragendwa, isoko y'umuco nyawo. Umuco ni ishema ryacu, ni agaciro tugendana iteka, ni umurage utagira uko usa, ni igihango tutatatira, ni ukuri niryo shema ryacu. Umuco wacu ntuzazimira, ntuzaceba tukiriho, ujye uhora utamba mu rwacu, ugatera ituze mu rwacu, umuco wacu ugafata icumbi. Umuco wacu ni imizi ishora kure, ni imizi ishora kure ikeza umugisha, ni umurage utagira uko usa, ni agaciro k'Abanyarwanda, ni isoko y'imico myiza. Niho dukura uburere buruta ubundi, ni isoko y'umuco n'umurava, ni inkingi ya mwamba mu buzima, ni isoko y'iterambere, itera ituze mu rwacu, ni ukuri ntugacike. Kuri uyu munsi ndashima abayobozi b'u Rwanda barangajwe imbere n'intore, akaba ifura ifubitse u Rwanda, umutoza utazindara, Nyakubahwa Paul Kagame. Yafashe intera ku muco wacu, nyina w'umuntu amuha ijambo, adukura mu buja rwose, aradusobanura tugira agasura, aduha intango ku muco wacu. Imyambarire ni umuco wacu, nyina w'umuntu arakenyera akitera, maze agaseruka adasusumira, agasekana iseko izira imbereka, umuco wacu uturinda kumwara. Umuco wacu urakunzwe, mu mahanga sinakubwira, Rwanda yacu yafashe intera, ubu niterwa iratera, igatera ituza mu bayisanga. Abayobozi bacu bafashe intera, batera intambwe ku muco wacu, batubera ivomo tuvomaho, bahora iteka bagana igicumbi ngo umuco wacu ukagira isoko. Ubwo bumenyi turabuvoma, bikadutera gufata intera ngo umuco wacu udacika, ukaguma ucura ugaceba, agaciro kacu kagatabwa. Munyemerere dukomere ku muco wacu, abayobozi mufate intera, abakuru n'abato bawutozwe, uruhare rwacu turuhe intango, dusigasire ibyagezweho. Rwanda yacu izira ikimwaro, oya rwose ntikagane amatage, umuco wacu ntugasibe, n'ubumwe bwacu ntibugasaze, ahubwo busabagire mu rwacu. Ndasaba soza ngasaba inama naka ijambo mwebwe mwese mufite ijambo muri aka kanya, dufate intera ku muco wacu. Umuco wacu ntugacike, umuco wacu ntugasaze, umuco wacu ntugacike, umuco wacu uhabwe icumbi, uhore ucumbagira mu rwacu. Reka soze ngana igicumbi, kandi ifate intera ku muco ndeba, ngire ijambo ku byo mbona iwacu, kandi ifatanye namwe abari aha dukomere ku muco wacu. Yari umusizi w'u Rwagasabo, Nkorera Simba. Murakoze. Tumushimire, arakoze kutugezaho igisigo cyiwe Asira, arakoze cyane tumushimire. Murakoze, isomo ryanjye ry'uyu munsi twari kwigisha abana gusiga.